uko nashakaga kurutanga nize kurutanga birushije uko nashakaga kurutanga wow kandi nurwo nashakaga guhabwa rurengeje urwo naha harya mwakoze ubukwe ryari ese be bisobanuye nanjye simbizi be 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 baby baby bena magambo y'impine iyo yarambuye numuntu za mbere y'abandi bose ibo before anyone else bwa mbere na mbere mukigera mu rugo ninde wasuriye undi bwa mbere hello hi hello hi beautiful people bimeze gute nize ko bimeze neza cyane nanjye meze neza nkuko bimenyerere nakagaruka nkazana ndi kumwe n'abandi bantu cyangwa se ndi kumwe n'umutumirwa mbafite umutumirwa mwiza so nongeye kuba ikaze mu muryango mugari muri isanga nibukunda couple nibukunda nibukunda icyo bati nibukunda inkuru z'urukundo ubwo ngubwo nagusaba kudacikwa n'iki kiganiro Hano ndi kumwe na couple bagiye kutubwira byinshi kuri bo batubwira ukuntu nako ndabakire kwanza Murakoze cyane Mugiye kwanza mutwibwire kwanza wowe uri muntu ki nuriya ni muntu ki ese mwahujwe n'iki Banza be Okay amazina yanjye nitwa Gatete Isabelle Gilbert Papa Molly uyu ni umufasha wanjye nitwa Uwera Daisy from Daisy TV show nanje nitwa mama Mori nkabandi umudamu wa papa wa Gatete madamu Gatete na papa Mori mwese turabakira hano mu muryango mugari hano ngiye mpita umuryango mugari mwese muri isanga Ego. Murakoze cyane. Noneho ndagira ngo mbabaze nyine mwahuye gute byagenze gute utuntu twose nyine mutu mbese nyine mutunyirire muri make. Yego. ukuntu twahuye twahuye mu kwa 9 kwa 2019 byari ku itariki 8 z'ukwezi kwa 9 nyine nkuko nabivuze. Ninjye wabanje kubona madamu 2019 mu kwezi kwa 9 Ninjye wabanje kubona madamu kuko yari yaje gusura muri umunawe ku kigo natwe twari twagiyeho n'abashuti banjye gusura kuko nanjye niho nari nararangirije kwiga nibwo namubonye rero kuri uwo munsi maze kumubona nza kwaka nimero ze ntangira kumuvugisha gake gakeya nuko twamenyanye mbo nibyo ngibyo naho twahuriye aya kamera yanjye arambisha ko ngewe kuko nago nari namubonye kugira ngo rero menye uwo ari we byasabye ko anyibwira akambwira ko yari yambaye kugira ndebe mu mafoto twafashe ndeko mubona kuko nawe yari yaje muri anniversaire ko mu wanjye yari inshuti yiwe ako sinigeze mubona pe mu byukuri ariko twatangiye ubwo turavugana inka rimwe akajya nyandikira simusubize igihe kiragera nkajya musubiza igihe kiragera harya twahuye ku kwezi kwa kangahe duhura nkakubona nkakubona ubwo wumbona nyine harashiyemo amezi angahe tuvugana kwa 9 kwa 10 kwa 11 amezi 5 ko twahuye nani nibagiwe shane navuze 3 na 5 tuvugana ubundi mu kwezi kwa mbere yajyaga mvugisha nkamwihorera aho subiye umuntu mvugisha gutya nkabona biri too much igihe kiragera nanone ndatekereza ngo uyu muntu utagira urambirwa kunyandikira ntanyara nawe kujya musubiza noneho nibwo yaje kunereta nkajya mubwira ati ntago byakunda ntago byakunda urabona turi mu kigero kimwe twasoreje kwiga rimwe ntago rero byakunda ko dukundana kandi yarafite na gahunda yo kujya kwiga kaminuza nkumva biragoye ariko nza kubyemera ariko mbyemera kujya mwikize turakunda gusa numvaga ngewe mukunze bitewe n'uko twaganiraga cyane namwemerewe kumubera inshuti ariko we yanga iby'ubushuti aravuga ati reka dukundane igihe cyagera rero ndamwemera nyuma y'amezi 5 turahura amaso ku maso avuye kwiyandikisha ku ishuri nuko turakundana nyine biri aho ngaho
rya boyfriend na girlfriend. Yeah. None se reka mbabaze. Muri icyo gihe muri gukundana cyangwa se atangiye kugutereta umubwira ko bitakunda kuko ari umunyeshuri mwe mwagahora amaso ku maso. Wapi? Twavuganaga kuri telefone gusa kumva twaoye mu mezi atanu kandi twamenyanye sha urumva mezi atanu ni menshi. Gusa nge twavuganaga ntaramubona. Nubwo twahuye ku ishuri ariko sinigeze None se we mu gihe mwavuganaga muganira ntabwo wumvaga nyine uri interested yo kumubona. Numvaga mbishaka bitewe n'ukuntu nabonaga nkunda byatari cyane numvaga nshaka kureba uwo muntu. Wanze ari udashaka nyine kundeka kandi njye nahoraga mukatira mukatira ariko akavuga ati akabyihanganisha. Nanjye nshakaga kumubona. Muhura bwa mbere ni nk'icyo wonye ukavuga ati wow cyangwa se ukavuga ati se yaruyu. Nacyo ntacyadanje n'ubundi. Umwana uburangirije secondaire gusa nyine wahoraga karagaho nguka nako kari umu mura nahoraga nyine karakiri umwana yari akiri umwana ese uri guseka ikimana sorry nibyo nyine wabonaga nese sibyo naragaho umunezero ashaka ko mwatuma umuntu mani yirukanka nyine wabonaga ko yari agahungu kari smart urumva nika ko nyine yari akiri umwana mani yari akiri umwana naragahungu ako se mani mwagiye kugira ibintu intambara koko data reka nkwereke njye namubonye mbona ari smart mbona nyine ntiyikoraho kuko njye ikintu namubonyeho cya mbere nuko yambaraga neza pe yambaraga neza nabwo yarajabiriye noneho yabaga humura numbaze ngo yabaga yisize parufe yakuye hehe yabaga humura yarambwiye ngo yaguraga parufe amadeodora nkangaha akajya yavanga nyinesha ukumva birahumura ku gasaha kiwe nyine ukabona ko ari smart ariko ari mutoya nyine ukabona umuntu ukurusha imyaka ibiri mu kigero kimwe utakumva ko mwakundana none se ukita okay ukimukunda urumva niba mwarahuye none se reka nkubaze mbere yuko uhura nawe cyangwa se mbere yuko witwa madame runaka muri icyo gihe nyine umva gisoza kwiga hari ukuntu umwana aba agishyushye wumva gushaka gukundana n'umuntu umeze gute urabizi ukuntu abakobwa nyine baba bashyushye iyo barangije secondaire bahita batekereza gukundana n'abahungu bafite amafaranga bakora ubukwe babashyire mu mago sibyo abenshi nibyo baba batekereza gukundana n'umuntu uri serie iby'ubwana uba warabirenze njyewe nubwo yankundaga cyane sinatekereza sinanabirotaga ko ari umuntu wanshyira mu mago kuko njye nari mfite nk'imyaka nka 21-22 gutyo noneho nkumva imyaka yanjye inyemerera gukundana n'umuntu ku buryo yanashyira mu mago rero we naramuriraga nkabona ni ibintu bitabaho nkabona ni bidashoboka ko ukuntu yabaga ameze ukuntu yabaga nkunda ukuntu yabaga mvugisha eh yari ari seriye nabaga mbona nyine hari ukuntu umuntu mukunda akakugira nyine yari ari seriye nkabona ikintu cyose gishoboka yagikora ariko tukabana nanone nkumva ni nk'inzozi nyine we yarambwiraga ati no kubana twabana njye nagushya mu mago ariko nkabona ntaraniga kaminuza kandi afite gahunda yo kujya kwiga kaminuza nkibaza uyu nguyu ari kumva ibyo bintu ni inzozi nyine ni ibintu utakumva ko byawe nese basi yari afite akazi yakubwiraga ati njye mfite kano kazi nagutunga nkagushyira mu rugo ntago twananirwa kubaho kuko numva kenshi umwana muri mu kigero kimwe naho mwese mu gisoza kwiga icyarimwe biba bigoye kubaza kubwira ati njye kugushyira mu rugo kandi nawe akiri mu rugo cyangwa se ndakirirwa urumva wese afite nyine ubuzima abayeho mu gihe ari kwiga ashobora kuba ari mu rugo cyangwa muri famiye cyangwa se ubundi buzima abayeho wumvaga we ibintu akubwira ubyemerwa n'iki cyangwa se wenda ni nk'iyihe proof yaguhaga ituma ikwereka ko yagutunga mu rugo njye ntabwo nabyemeraga sinabwo nabyemeraga niyo mpamvu nakomezaga kumubwira ati reka bino bintu tubireke kuko ntabwo biri seri ako bitewe n'uko yankundaga ntabwo nyine yumvaga ko yahita ashyira mu mago ako kanya ko nanjye ntabwo ari ibyo ako kanya nashakaga ariko yarambwiraga ati mu myaka iri imbere imana yampa umugisha tukabana nako njye sinabyizeraga nyine nabaga numva ariko akunda umuntu ushaka ikintu nta kintu rwose atatekereza none se hari ukuntu nk'abakobwa usanga bavuga ati okay uyu muhungu ashobora kuza kundeta afite amafaranga ariko ashobora kuba atari type yanjye urabyumva ujya kubona gatete yaje kugutereta yego yakwekaga urwo rukundo n'ibiki byose wabonaga ari type yawe mu kanya tuwe ngo wabonaga ari agahungu kari aho ngaho nanjye ariko nari agakobwa kari aho nonese ko ntari ndi mukuru cyane ku buryo nyine njye nta kintu byari ukuntu namubonaga gutya nyine turi kumwe nabonaga nta kibazo ari umujoma nyine uri aho uri simati ariko nabonaga
nabonaga nyine ibindi nabonaga ari ibintu by'inzozi rwose kurabizi gutunga umugore ni ibintu bikomeye yaratararangiza kwiga navuga ati ndamutse mpuye n'umusore kwa kundi uvuga ati umusore uri serie ushaka kukujyana abagonabwo numva ngiye nyine ari uwo ngo nkeneye muri by'icyo gihe nibyo natekerezaga akanyine daje nakomeje kujya mukatira mbona nyine ko bitavamo igihe kiragera mukatiye arambwiye ati nta kibazo umva kandi yarankundaga pe yarankundaga nta n'ikintu na kimwe namushinja n'iki na kimwe yarankundaga byujuje ijana ku ijana ahubwo binarenze ijana ku ijana kwa ikintu umukobwa we yifuza mu rukundo cyose narakibonaga ariko ngiye icyo natekerezaga na hazaza nabwiraga ati na hazaza dufite nge nawe ndamukatira bigeraho nawe ngira ngo yararambiwe ko mpora mukatira bigeraho aremera arambwiye ati noneho ubu ngubu reka nkwihorere ku inshuro nka teni nyinshi kandi umuntu nkunda namwifuriza ko yishima niba kuba turi kumwe bitagushimishije wumva ushaka ko dutandukana nta kibazo arandika ndigenda nigira kuba mu buzima bwanjye amezi 11 yose ndi genyine twasubiranye nyuma y'amezi 11 ubwo mwasubiye bigenze gute ko ndi kuvuga genyine pe mbo inkoko yarabivuze nyine ayo mezi amaze gushira nubwo ayo mezi twari tutakiri kumwe ariko twajyaga dukunda kuvugana gacye ariko ni hey umeste meze neza bikahita birangira nyine urumva nk'abantu badakunda ntabwo twavuganaga ibintu byinshi noneho ayo mezi ashize nk'umuntu nanjye wari utangiye kwakira nyine ubuzima bwo kuba ndi singo nta muntu turi kumwe hari umwana wigeze kugira aniversaire ni umushuti wanjye twiganaga agize aniversaire ari kumwe na sheri we uwo sheri we yari afite undi mukobwa babana nyine nabo bigaga muri kaminuza baza gufata ifoto noneho nanjye nyijyamo ndi kumwe n'uwo mukobwa tumeze nka couple iyo foto rero niyo yarikoze narayipostinze kuko ntacyo nishinjaga ntawe nari mfite n'indi bubabaze ariko iza kumubabaza ni uko nguko ubundi iyo foto niyo tuvuga ko ni Imana yabikoze ko dusubirana ariko byabaye intandaro n'iyo foto nubwo ngo wapostinze ifoto watangiye ati umukobwa ni nde oya yarababaye mbona ko ababaye ntangira kwisobanura nabonye iyo foto mita uzi ukuntu yanditseho nabonye iyo foto ari abahungu babiri n'abakobwa babiri arangije yandikaho ngo mu rukundo turifana shira numva gashaka yanyije kuko twe tumaze n'igihe kinini tutavugana kandi icyo gihe nyine icyo gihe cyaciyemo hari abo twakundanye nkareba abantu twanakundanye nabaga mbona nyine yego nabaga n'abasore bakuru bafite amafaranga gusa barabo kunsohokana ariko nta rukundo nk'urwo nshaka nka rwandi y'amagana ari mfite bampaga mbibonye numva ndavuga ati si ubu baramuntwaye kandi mbere yajyaga na postinga abakobwa si igihe cyo bintwara ariko icyo gihe niba ari uko nari maze kubona urukundo rwa nyarwo ko ariwe rufite ako gafoto mpita nshyiraho emoji ya indi babaye aka emoji kababaye isukazi kaba kameze ngo nyine kababaye ukuntu ntanga mwoherereza abajama nawe ahita atangira kunsobanurira ibintu byahe n'ibyahe uyu mukobwa ntabwo dukundana ibiki nawe mbona uburyo ariba yisobanura atangira kwisobanura ntabwo dukundana n'inshuti yanjye nari nagiye muri aniveriseri yerere nari butamubwira ati urara cyangwa unda disi agatima agahita agasubira mu gitereko nuko rero byatangiye ahita ambwira ati ahita profita ahita ambwira ati twakongera tugakundana ariya arambwira ati aho mbyanze noneho nazicuza ubuzima bwanjye bwose mpita mbyemera tuhita dufatiraho tuhita dutangira gupanga imishinga yari anageze mu mwaka wa nyuma oya wa kabiri yari mu wa kabiri agiye kujya mu wa gatatu kandi mu wa gatatu we niwe wa nyuma nyine yari agiye kwiga nanjye mpita mvuga ati anageze mu wa gatatu ntaribi nanjye ubwo ngubwo nigaga yitibi niga eyata mpita mvuga ati ageze mu wa gatatu ubu twakiga twasoza kwiga tugahita dupanga nyine ibintu by'ukwe ntanitaye ku bintu by'amafaranga ntabwo atahoho nta kibazo inkuru yanjye iratangaje none si ubwo ngubwo muri icyo gihe mwese mwe kwiga mu Rwanda none si ubwo ngubwo mupanga imishinga y'ubukwe ibiki byose umwari mutarahura urumva na noneho ngiye acamo indi munsi mutari guhura
niki nyine cyatumye mwemeza ko mugomba guhita mubana noneho muri ayo mahirwe ya kabiri? Na muri ayo mezi twamaze tudakundana najyaga nijijisha nkajya kumusura ako nitwaje muri umuntu nawe nkajya kumusura nitwaje muri umuntu nawe kugira ngo basi nyine mubone ako nyine simbi mwereke ko ariwe nje gusura ariko nyeka ko nawe yabibonaga ari utumenyetso yabonaga ko ariwe naje kureba so ubwo rero tuje gusubirana turi abantu bakunda gusenga mu gusubirana yari amaze igihe asenga asengera umugabo ibi navuze nibyo wari umaze igihe uri gusengera umugabo bitewe siza karuka agiye mu jisho bitewe reba hano ani kukumva nyine bitewe n'ukuntu njyewe nageraga ubwo ngo gatibaze nshatse umugabo mubi icyo kintu cyari cyane nibwo yatewe n'ukuntu nabiyaga mbibona muri sosiyete nkavuga ati njyewe nshatse umugabo mubi nanakwiyahura nkumva nyine nubwo buzima bwa mbere bubi nabangize amahitamo mabi bikazangiraho ingaruka rero navuze ati reka ntangire kubisengera kuko ndi kubona icyo gihe nari ifite imyaka 23 nkavuga ati reka ntangire kubisengera kuko nari narasabye imana ngo sinzarenze kera najyaga nsaba imana izame gukora ubukwe mfite imyaka 23 aba aribwo nzagira urugo kuko numvaga nshaka kubyara nkiri mutoya nkarira abana banjye bakazakura tungana na n'ubu ngubu nibyo byifuzo byanjye naho mbonye imyaka 23 igeze ibyo bintu bitabaye ntangira kwitekerezaho mpita mfata umwanya wo gateka no nsegera umugabo imana ndebe ko hari ikintu ikora ntajya avuga ati imyaka 23 kigeze ubu bimeze bite ndavuga ati reka nsengera umugabo ntazapfa guhura n'inkongotsi ntaza yiturutse ibyanjye bikaba bindangiye kugira urugo rubi ni nk'aho ubuzima buba bukurangiriyeho rwose nanjya gusenga muri icyo gihe cyo gutangira gusenga nabwo nabonye apostinga nkababara kuko natekerezaga ku kintu cy'umugabo kandi umugabo mwiza njyanwa nayo mpamvu byatumye mbabara nuko rero twese dura nyuma icyo byari yatangiye kuvuga ati twaravuze ati reka dusenge ibintu byacu imana ibitereho kashe ibitwemeze ko ari byo kandi koko nyine imana yagiye ibitwemeza none se mumaze gukora ubukwe mugeze mu rugo hari ukuntu nk'umukobwa cyangwa se nk'umusore uba wexpectinga nk'urugo uvuga ati mu rugo rwanjye ni uku nguku mbese urukundo uriya musore yanyerekaga tukiri ubwo ni fiyansayi mo muri kimwe mugikundana buriya ntitugera mu rugo ruziyongera nyine bimeze nka gute iyo muvuye muri bwa buzima bw'urukundo ubwo nabyita nka long distance sibyo telefone murahura amasaha abiri atatu mugataha akanya gatoya ugeze mu rugo ni nk'iki wexpectinga wagera ugasanga ntabwo ariko bimeze cyangwa se wenda byahise bigenda gute mugeze mu rugo ese rwariyongereye cyangwa rwaragabanutse kuri njyewe rwariyongereye cyane cyane ari njye naramukunze cyane ari nawe mbona we noneho bigenda birusherezaho nyine we na kera yarankundaga cyane pe ariko n'ubu ngubu mbona ewana ibintu bigenda biba amata n'ubuki wowe mbonye nanjye ibyo natekerezaga nzahura nabyo byarikubye uko nashakaga kurutanga nize kurutanga birushije uko nashakaga kurutanga wow kandi n'urwo nashakaga guhabwa rurengeje urwo nahawe harya mwakoze ubukwe ryari mu kwa karindwi muri 2022 2022 none se hari ukuntu cyane cyane ku basore bavuga ngo mbere yo kugira ngo umuntu mugeze mu rugo utazi uwo ari we hari ukuntu ubanza ugatestinga wigeze utestinga wowe mbere warabikoze wawu njye nkunda abantu bavugisha ukuri uyu kuri ni ko kwa mbere igihe cyose twakundanye na gatete urumva nta nubwo no kunsoma byonyine yabaga afite ubwoba ndetse ntabwo mugeze musomana mukundana yareka ibyo tubyo ariko yabaga afite ubwoba yarantinyaga cyane ariko dusubiranye bwa kabiri dusubirana twese tunakora ubukwe nta n'igihe kinini giciyemo
Abantu bemera ko Imana ivuga ko ndagari benshi babyemera. Imana yabimbwira ndambwira ati uyu mwaka ntago uzarenga. Nawe kandi ngo twabaga ahantu hamwe nabaga ikigare bimusanze ku ishuri. Nawe arampamagara arambwira ati Imana yamubwiye yagiye gusenga, Imana imubwira ko agiye gukora ubukwe. Buri wese Imana yambwira ku giti kiwe kuko iyo tuza kuba ari impamvu zanjye bwite. Iyo biza ko ari impamvu zanjye bwite, ntago nari kubikora, nari kuba ndwana n'iki? Nari mbayeho neza, famiye yari nyitayeho. Bambaga hafi mu buryo bushoboka kandi nawe aho yarari yarameze neza. Ako bitewe nuko twebwe Imana twe kandi natwe twarabishakaga cyane. Noneho cyane cyane papa muri we yarabishakaga ku rwego ruri hejuru. Noneho twumva Imana iranadushyigikiye. Tita tuvuga ati why not tutabikora. Kandi twebwe twakoze ubukwe abantu benshi barabizi. Twakoze ubukwe nta muntu nta mafaranga twari dufite papa muri yarigaga nanjye narigaga nta kazi nari mfite. Rero twakoze ubukwe nta mafaranga dufite, abantu batari kubyumva bavuga ati muri abanyeshuri kwe ki muri kwihuta, ako twebwe bitewe nuko twarabishakaga twebwe ubwacu. Tuvuga ati tugomba guprofita niba Imana ibidushyigikiyemo kubera iki twebwe twabyanga kandi natwe tubishaka. Tuvuga ati tuzemera turwane intambara zose zizaba, nta muntu wari udushyigikiye, abantu bose bumvaga ko twasaze bitewe nuko nta muntu. Kuvuga ngo kuri side y'iwanyu na sayidi yo kwa papa muri na namwe bari bashyigikiye, nta muntu n'umwe wabyumvaga, nta n'umuntu n'umwe wari udushyigikiye, kandi n'inshuti n'abavandimwe n'imiryango bose ntabwo bari. Rero aho nageraga hose bageraga inama yo kubireka, ntavuga ati se kubera iki mbireka mu gihe ngiye kubana n'umuntu dukundana, mu gihe ngiye kubana n'umuntu tuzabana ubuzima bwacu bwose tukabana mu bibi n'ibyiza. Kuko icyo bashobora nyine bo turumva impungenge zabo, baravuga ati papa muri ni umunyeshuri, wenda ngiyewe kubana n'ukuntu nahise ndwara inda ya mbere nararwaye amezi atatu ya mbere ndaremba byatari ku buryo no kugenda sinabishoboraga, byatumaga nsibagurika ku ishuri, ndavuga reka mbe ndetse kwiga mbanze mpandoringe ibi ngibi n'ubundi kwiga nziga, ntabwo imyaka mfite yatuma ngira isoni zo gusubira ku ishuri. Ndavuga ati reka mbe ndetse papa muri wari kwiga, bakajya bambwira ati nawe urahita uva mu ishuri. Nawe akababwira ati ntabwo nzava mu ishuri. Bakavuga ati tugiye kuzana umugore n'umwana, urumva uzabishobora? Twebwe turavuga ati rero kubera ko tubishaka ibi ngibi dushobora kutabikora bitewe n'inama z'abantu, ntituzanabane ugahita ujya mu buzima bwawe, nanjye nkahita mpura n'inkonkobotsi bikaba birarangiye. Nanone twatekereza ko Imana yabivuzeho kandi Imana idushyigikiye, tukavuga ati tugomba kubikora, turarwana n'amagambo, tubura sapoti shaka twarwanya intambara zose zishoboka, amagambo tukabura umuntu ndushyigikira, uwo tugeze wese akaduca intege, amagambo mabi abaciye kuri uyu bakamubwira amagambo mabi kuri njyewe. Rero bibi bibazo nase ubwo ubukwe bwanye ababyeyi barabutashye baraje byifoto ariko ubwo ngubu baraje ko sinzi icyo batekerezaga muri bo, ariko babonye ko twafunze imitwe babura ukundi babigenza, urumva? Gusa bamwe baraje abandi ntibazi. None se muri icyo gihe uri gutegura ubukwe bwa mbere na mbere ubwira mama wawe cyangwa papa wawe bitewe ni ababyeyi bose bafite ubabwira ati rero nk'uko bimeze ngenda twite ndashaka guhita nkora ubukwe nago wenda nabi wabibwiye muhe sanse se nabwiye ngo ndatwite ndashaka gukora ubukwe ikareka menya ko mwite narabibabwiye bikiri mu maguru mashya nyine ntago uri umubyeyi ntago wahita wishima nago ibyo bintu wabyishimira ariko baranyakiriye bambwiye ati nta kibazo wiyiteho ndanarwara mama yarandwajije papa nawe yamenye kuko yabaga ari mu kazi yabaga ashaka kumenya uko ameze niba ameze neza ibyo ntabwo byateje ikibazo nyuma rero
ntago byateje ikibazo nta ninduru byateje ngiye nari mbaye ubuzima bwanjye kandi mbayeho neza nyuma y'ameza ngahe nyine runaka nibwo twababwiye twebwe ubwacu ibyo nyine byuko bitewe nuko ku ruhande rumwe twa Imana yabimbwiye ku giti cyanjye n'uyu Imana yambwiye tukabagase gute Imana yabikubwira wowe ntangi kabimbwira kandi Imana ikavuga uyu mwaka natwe tutatuvuga ati noneho reka twebwe dutangize umushinga kuko twabishakaga tutitaye ku kintu tutitaye kuvuga ngo nta mafaranga dufite bavuga ati kwaka Imana yari bitubwiye kandi Imana yajyaga imbwiye ati wowe tangize umushinga nzagushyigikiramo rero twese tuvuga ati noneho natwe reka dutangize umushinga Imana idushyigikire kandi Imana yajyaga inatubwira ko nta muntu uzadushyigikira kandi abantu batazabyumva none se mwese murerekwa ntabwo twerekwa papa muri ntabwo werekwa ntabwo nerekwa ariko hari ukundi kuntu ubwo ararota kandi yarose ikintu kiba ari cyo none se ndagira nyine ngiye uke mumbwire mumaze kugera mu rugo nyuma y'amagambo nyuma y'ibibi byose nyuma yo kutabashyigikira nyuma yo kuba nta mafaranga nyine siraguze zose mwaciyemo murazumva mugeze mu rugo byagenze gute ndashaka nyine mumbwire story yo mu rugo ukuntu byagenze n'ukuntu biba byifashe ubwo ngubwo igisubizo muri bunsubize mumva ntabwo hari bunsubize umuntu umwe mama mori ni uri kuvuga wenyine murajya nyine muhana ahantu dutekerezo bitewe no kuko ni namwe mwubakanye urugo sibyo ku bantu wenda bubatse bashobora kumviraho cyangwa se ku bana urubyiruko bari kwitegura kurushinga mubanyurire ku mayange nyine mbo tubana mu marangamutima yariyongereye nk'uko twabivuze kandi bitubera byiza ariko muri ekonomi nubwo bitari byiza nk'uko nari umunyeshuri nawe yari atwite urumva nta kintu yari gukora Imana yabanye natwe nta twumvaga nitubana nigaga mu gitondo gusa twaravugaga ati nzajya njya ku ishuri mu gitondo nyuma ya saa sita nshaka akazi tubeho ariko ngeze mu mwaka wa nyuma bahita bashyiraho kwiga kabiri kandi utigaga kabiri byabaga ari ikibazo ubwo rero n'ubundi uko Imana yadukoreye ubukwe nta mafaranga dufite nta bushobozi dufite n'igihe cyose nari umunyeshuri n'ubu ngubu Imana niyo dutunze uracyari umunyeshuri ubu narasoje nyine ndi kuvuga no mu buzima busanzwe Imana niyo dutunze ntago byigeze biba bibi cyane ariko twabonye ukuboko kw'Imana twarariye ntabwo twigeze tubwirirwa twabonye amafaranga yo kwishyura inzu byagiye biva mu bantu b'Imana Imana yagiye ikoresha none se hagati yanyu ko muri babiri nk'umugore n'umugabo ninde wivumbura mbere ninde ukunda kwivumbura cyane ni madamu nanjye twese ako ni twese kwivumbura ok twese turivumbura ariko madamu arivumbura agatinda kuvayo ariko njye nkahita ngaruka ninde ukunda kugira udukosa cyane njyewe ntangira amafuti ugira amakosa ugahita wivumbura hari ukuntu nyine nerega no kwivumbura nabyo ni agakosa birakaza ukigihe hari ukuntu niyakaza nkafunga umutwe kandi nanjye yakoze amakosa ako nyine nawe agafunga umutwe hacamo akanya akabanza akamvugisha nyine iyo mvugishije mpita numva nyine ijya hasi akiyo yanze kumvugisha nanjye ndategereza akavuga ati natamvugisha ako iyo mvugishije nanjye nyine mpita musaba imbabazi ambwira ati mbabarire kwirakaza icyo kintu cya mbere musaba imbabazi kuko na n'ikintu cyadanda kijya kindakaza mbabarire kwirakaza musaba imbabazi ku kintu kibi naba nakoze ariko noneho njyewe ndanirakaza cyane nanjye ubu wa mbere kwirakaza n'igihe akora ikosa nkarakara nkirakaza nk'aho nyine nakamwumvise none se hagati yanyu ninde urya cyane njyewe mbo twese turi kimwe nta na peti ngira ariko ndarya pe nawe ntakubeshye ndakurusha be ntabwo ndushe ese be bisobanuye nanjye simbizi be
babe. Bena magambo y'impine iyo yarambuye ni umuntu uza mbere y'abandi bose. Ibo? Before anyone else. Anyone else? Else. Ah! Oh my god! Kabeka asobanuye neza rero. Eh nibyo bisobanuye. Narindi mu mandazi ntabye narindi mu mandazi buriya nubwo nabivugaga sinari cyo bose bisobanuye kandi nkunda no kuri poste ya kobe nkuri na buriya poste nka magambo maremare ngiye simba nabonye ariya magambo maremare niyo ahinduka be ok simba nabirebye neza buriya gose buye isobanukira ku buriya buye ntayanze kandi nkunda kumwita be na bu gose iyi siya ndirimbo ya arine sano bu na be ngiye niyo mazina abiri yonyine njya mwita nabya nyita ni nabya nanjye nuko ngo ko nibwo nabe be be umuntu ujya amagara ndi mwizina cyo kubabagara mwizina nkikanga cyo koze wenda kuvuga kumuvuga mwizina turi kuganda nta kibazo ko sinambira ngo gate Yesu we gate Yesu we cyangwa ngiza ba cyajiribe ntago nabishobora ndanumva ari ibintu bitumvikana be njye inkuru yanjye ndi kumva iryoshye nese mukomeze mumbwiye ko numugeze mu rugo nyine byagenze defo kwihanganira na utuntu tumwe n'utundi kukumva kenshi umurega iyo mukiri muri fiancé cyangwa se mukiri muri boyfriend na girlfriend akwereka ibyiza gusa n'agakwereka ibibi ya side rero ya kabiri nk'urugero nabwo uhereza nkanjye nitange urugero mu rugero ngiye kubahereza nkunda kurya sibyo nshobora kugira gute nshobora kuba nkundana n'umusore sibyo azi ko wenda n'urugero mfite mu nda zero bitewe n'uko turasohokana sinye nk'agafanta nkagira gute nyine utuntu nk'utwo ngutwo noneho twagera mu rugo agasanga ni ibiro bibiri by'umuceri akavuga sima nangira rero uyu mugore nzabasha kumuhahira uzi ikintu kibaho nshuti yanjye urihisha wenda ntuzihishe ukundana n'umuntu ujye umwereka uko uri agukunda uko urumva kuko hari igihe bamwihisha yakugeza mu rugo akumirwa akavuga ati Yesu we njyewe kuko mu rugo ntabwo bishoboka ko wihishira mu rugo ibintu byose bimwe by'amasoni abakobwa bigira Yesu we ko kundi nk'urugero ushaka ubushaka nko gusura ukifata ok ndeba gutyo urumva wakunda ushaka nko gusurira umukobwa ukundana n'umujama kivuta ukabisubiza byange bikunde umuntu akakurya ariko ukabisubiza rero iyo uri umugore n'umugabo mu nzu ntabwo ibyo ngibyo bihaba ekereka niyo waba usura umusuzu nuka urawusura wenda wirinda gusura hari abashyitsi ariko rese abantu babiri mu bana oya nibyo abantu mu bana mu nzu murimo babiri buri kanya wazajya ushaka gusura ukagenda ukajya kwihishisha ntabwo bishoboka noneho se waba uryamye ko abantu iyo baryamye basinzira kenshi bakunda ntabwo bishoboka rero no kurya ntabwo wareka kurya mu bana ukeneye kurya tukiri kuri ako kantu k'umusozi bwa mbere na mbere mukigera mu rugo ninde wasuriye undi bwa mbere Okay. Ko biteye isoni kubivuga se. Oya ntabwo biteye isoni kubivuga. Mbonjewe kuba ko natajya nigura pe sinkunda ibintu bi stress sinkunda ibintu bingora rero. Njewe narasuraga. None se nabigenza gute? Nese gusura ni cyaha. Ntabwo ari cyaha. Kandi rero reka mbwire wenda usibye ko waba uri ku meza uri gusangira n'abantu urumva cyangwa uri mu bantu bagahita bakaye kumva kumva ngo pa ibyo rero nibyo biteye isoni nibyo bintu bitari byiza ariko iyo uri kumwe n'umuntu mukundana nese nabyadanje kandi gatete we nari biryiwe rwose nari birye niyo yabibonaga ko nshaka kubifunga yarambwira agati atasiyo ko akunda kuvuga ati nkatumbwira ati be ko nshaka gusura akatambwira ati wibeshye ubifunge mbere ntarabimenyera narabanzaga nkamusaba agahushya ariko ubu ngubu sha ntacyo none se gate ubwo ni papa mori
bwa mbere na mbere mama muri agusurira wabibonye gute hari ukuntu umuntu ukimufitiye isoni mukigera mu rugo uri kumva ariko nanone nubwo mwamaze kimwe nabwo muri kimwe utarasura bwa mbere na mbere ganuza mama muri agusurira wamurebye gute wumvise bimeze gute oya ntago byantunguye ntago wasetse oya guseka ubwo ntago uraguseka ariko warantsekaga oya bwa mbere ndi kuvuga bwa mbere bwa mbere na mbere nyine numvaga nyine ari ibintu nyine bintungu yako kanya ariko ando wuju daraza kandika kuri titre ngo gusa oya naje kubyandika ngo nandike se ku mugore mwiza yasuze nyine ibintu by'imisozi to hari igihe wahita ubyandika gusa nakwandika ntabwo mbizi oya narasetse aya nta gitekerezo bifiteho umugore mwiza yasuriye umugabo ibyo ntabwo nabyandikaho none se mukomeze ngiye munyibwire nimba numva mfite amatsiko ahubwo nanjye yo kugera mu rugo nk'uko watubajije nk'uko watubajije kwakira nyine amafuti cyangwa se urundi ruhande rubi ugeze mu rugo biba byiza iyo muri gukundana iyo mubwizanyije ukuri ugera mu rugo ibintu byose ubizi kuko njye madamu namubwije ukuri kw'ibintu byose kandi nawe yambwije ukuri kw'ibintu byose rero twageze no mu rugo n'ubundi tuziranye wenda kubera ko tutabanaga hari ibyo ugera mu rugo ukabona nyine hari ukuntu urugero natanga nubwo wenda numvisha abandi barutanga ariko nanjye rwambayeho njyewe nibana korogate nayikandaga nyihereye hagati hagati noneho ibyo hejuru byashira nkabona guhera hasi nzamura madamu ahera hasi ibyo rero bikamubangamira ariko ibyo nta wiga kubana nabyo naho wenda yaba guhinduriye umuco wari usanzwe ariko se utararenga aho ngaho reka mbabaze mukiri gutanga urugero rwa korogate hari ukuntu abanyafurika korogate ishiramo ubwo kari akaboro kakamo korogate nakita ikiwe ubwo ntako igipapuro aya ntago ari igipapuro ni agakibati ntitwita gake niba ari agacupa niba ari agaki kariya kantu kaba karimo korogate hari ukuntu ishiramo si bakajugunya ngo bagure indi ahubwo bagakanda noneho bakajya n'ahandi gukanda birangira bagakata bagatangira kujya bashyiramo uburoso byatubayeho ibyo bintu namwe mujya mubikora mu rugo rwanyine korogate igashira mugakata mukajya mushyiramo uburoso njyewe nkunda kureba ikintu kitarashira mbona ko kigiye gushira tukagura ikindi kitarashira kuko na papa murarabizi ko mubwira hakiri kamwe ati be iki ni iki kigiye gushira na pampa y'umwana mbibwira kakandi ko hasi tugura inini haba harimo rimwe kabiri gatatu iyo tugeze kuko hasi ihita mubwira ati pampa igiye gushira nyine ngiye mbivuga biki mbona ko bigiye gushira tukagura ibindi rero ako ngako kigeze kutubaho haciyemo igihe kigeze kutubaho kuko nyine yashize tutabyiteguye nta n'amafaranga dufite yo kwita tugura indi ariko ubu ngubu kugira ngo tutagira ikibazo cyo kuvuga ngo iki kintu cyashize mbona ko kigiye gushira nkahita mbishyira mu mutwe wanjye ko tugomba nyine guhita dushaka ikindi none se nk'uku nguku muri umugore n'umugabo papa muri ugize gutyo ukabona nk'umusore mwiza w'ibogari si byo imodoka akose batinye duhaye ijambo usko nizi mukamerera zimye umva nkubwire rata ukabona nk'umusore mwiza nka batiste sibyo araje imodoka iparitse hariya mwiza nyine ubona ko ari ijeya araje aje gutereta mama muri nubwo na mama muri ashobora guhakana sibyo ariko umuntu ni mugari sibyo ukabona nyine aje kumutereta wenda akaza no kumutereta muri iyo minsi mama muri mwe mufite ukuntu nyine mutari kubyumvikanaho neza wenda utuntu tumwe n'utundi murabizi namwe abantu bakundana wabyitwaramo gute mpereye kuri icyo ngicyo umuko nyine abantu babiri babana ntibabura wenda nazo abana zidakumanya amahembe
Aho se aho nje sinjya mpagera ahubwo nta wenda njewe gukomana amahembe nje na madamu ngo twakomanya amahembe kuko ku ruhande rwanjye ndabyirinda nawe arabyirinda ahubwo nanone nk'abantu babiri tubana ntago habura wenda akantu kamwe tutakumvikana sibyo cyangwa se nakora akakamurakaza cyangwa se we yakora akakandakaza ikintu nkora rero ntago nshobora gutuma n'umunsi nawo ni mwinshi n'isaha ishobora gushira icyo kibazo kitarakemuka nyine muri iyo minota muri iyo minota kandi bikaba mwarimu maze iminsi yego wasabye imbabazi ari mu makosa cyangwa atari mu makosa ukihutira gutera ya mbere bikaba mu maze iminsi nyine hari umuntu ari kumvikanaho neza yego mugasaba imbabazi mugakomeza inshingano z'urugo n'ibiki byose ariko nyine muri iyo situation mumazemo wenda nk'icyumweru ukabona nk'imodoka iraje iraparitse mama mori uri mwiza n'imitomo ukayumva umugabo wese afuhira umugore we uko byaba bimeze kose gusa kuri iyi si y'abantu babaho umuntu wa mbere nizera ni madamu erega kumwizera no kuba yaza bakamutereta ni ibintu bibiri bitandukanye nese bamuteresa akemera njye kari cyo gisubizo nshaka kumva ntabwo yakwemera ntabwo nakwemera Judith niyo wazi ufite reka nkubwire papa mori wenda wavuze ngo ntazimana zidakomanya amahembe njyewe wenda uko nabyita ni kwa kundi ntabwo mwazajya muhora mubana museka hari nk'igihe haza akantu mugashwana umwe akivumbura mukarakara hakabaho gusabana imbabazi gusa niyo twarakaranya gute mba mbizi neza akankunda cyane nanjye mba mbizi ko mukunda nta n'ikintu twapfa cyatuma urukundo rwacu rugabanuka nta muntu wadufatirana muri uko gushwana kwacu ngo bishoboke nta n'umuntu wadufatirana mu kibazo icyo ari cyo cyose kuko ibibazo twebwe ibibazo byose bishobora kugira abantu babiri babana cyangwa bakundana tunavuga byose wenda ntago ari byose wenda navuga ko ari nka kimwe cyaba gisigaye ibyinshi aba ari cyo kuba nta bushobozi cy'ubukene aba ari icy'amagambo kuza ukambwira amagambo cyangwa ukagenda ukamubwira amagambo ibintu byinshi cyane bibi ubuse no gusuzugurwa mu buryo bwose urumva rero nta kintu na kimwe none se papa muri umukundira iki ibintu nka bine cyangwa bitatu mukundira akankunda mukundira akanyumva mukundira ko byinshi shasa ubumana yanjye nka bine nyine yujuje ibyangombwa byose by'umugabo mwiza gusa nyine ikintu cyatumye mukunda cyane nanjye ni urukundo yanyeretse papa muri tubwira ibintu bine cyangwa bitatu ukundira mama muri njyewe ntabyo kuko byose ndabimukundira ahubwo mukundira kuko mukunda nyine kuba mukunda tu kuba umukunda birahagije nta kintu mvuga ngo iki ndakimukundira biragoye ko wavuga ngo iki ndakimukundira kuko naje kumenya ko mvuze ati wenda tuvuge mukundira inzara ziramutse zivuyemo sinaba nkimukunda sibyo rero niyo mpamvu nta kintu ndeberaho mukunda ahubwo niko mukundanye wow mufite inkuru nziza sore yanyu iratangaje so mwakoze kuza mwakoze kutwakira mwakoze kuza muri kapo nziza imana izabubakira urugo ibakomereze urukundo nk'uko mubivuga nyine bizakomeze gutyo kuko nsigaye mbona akenshi ingo z'iki gihe cyane cyane iyo byatangiye kugera mu itangazamakuru ntabwo biba bikirambye uri kumva ntabwo biba bikirambye ugasanga hari nk'abantu bashobora kuza bakajya mu matwi ya papa muri bakamubwira ati umugore wawe ibi n'ibi n'ibi urabizi cyangwa se bakaba baza bakajya mu matwi ya mama muri bakamubwira ngo ibi n'ibi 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 kandi akenshi baravuga ngo mbwira uwo mugendana nkubwire uwo uriwe sibyo akenshi ibintu bigutinze mu matwi ushobora kujya ku nshuti mbi uri umwana mwiza cyangwa se uri umuntu mwiza bikarangira nawe uhindutse akenshi rero amagambo y'abantu cyangwa se wenda ibikorwa by'abantu hanze ahangaha iyo bibaye byinshi bimeze nk'umwana uri mu ishuri arabifata cyane sibyo so imana izabubakira urugo ibakomereze urukundo nimunyemerera nzanabasura mbaganiriza muri kumwe n'akabebe
Nta kibazo karibu rwose. Eh, nimenye nzaza mbagaze turi kumwe na kabebe. Mwakoze kuzimana ibaho umugisha. Azi nanjye kuvuga se ntaze ngo urasoje. Nawe mwakoze kudutumira kuri kuri Fake mu buzima se papa Judy umuzanya no gute. Ego mwakoze cyane guys mugende kuri Days TV show mukore subscribe share comment n'ibindi byose kandi turabakunda cyane hasi murabona pin n'ibindi bagirwa no kwishyiraho mugende mu yishakire Days TV show urabwira iki abanyarwanda nuko tubakunda kandi supporting madam kutabivuga yego ni mujye kuri Days TV show mukore subscribe mubwirane ko mukundana nyine dusoza I love you too mana ka bizu se ariko ravuga ngo kisi yanga kugahanga nisobanuye urukundo ngiyanga kwitamisobanuye uburyarya kubera ko nuza Petero harya ni Petero agambane Yesu yamusomye kwitama oya nagari ushatse kuvuga ngo nuburyarya kuba nsomye ahanga wayi sawa mwakoze kuza eh so guys thank you for watching I love you so much mbona kugusaba niba ari ubwa mbere unkurikiranye cyangwa se ukaba utarakorera subscribe please kanda aho hasi kora akantu k'umutuku subscribe mu cyongereza cyangwa se abone muri français I love you so much.